Amashyi menshi cyane, twakire Diez Dola. Welcome, welcome. Azanye na murumuna we. Meze mute? Ye, ntabwo ndi umukomedi, ndaperforminga muhagaze. Muhaguruke. Ndirimba mudahagaze. Ha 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 ha! Nivuga ngo Diez Dola, bavuga ngo ha, Diez Dola, Diez Dola, Diez Dola, Diez Dola, Diez Dola. Yeah. Kaninywere Daniel, nkureke kanongeze volume nabi nyuma nshaka munyumve. Yeah, kaninywere Daniel, maze ubundi nkureke. Shyira akaguru ku kandi nkwe n'agacani, maze ubundi nkuseke. Yeah, no matter how we get again, umutima wawe hari agakobwa kawufite, kandi disi n'ikimenyime ugatinya kurusha uko wakwibarutse, kandi disi uhora ufite ubwoba bwishani mu mutima bwo kugahomba. Asunika n'ikiwakora, umenye ko katagukura habe n'agatoya. DJ, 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 hold on, hold on, hold on. Mumeze gute se? Merci. Ntabwo nzi ko muri Gen-Z Comedy haba harimo ibyana byiza, man. Ntabwo nzongera gusiba. Let's go, DJ. Question! Ha? Pastor, assalamu alaikum. Sorry, Yesu Kristo ashimwe nako. Ndashaka kuma rendezvous. Ukatenge mudujipo Diamond. Yanyatatingana nka Goliya. Kandi kofi yanjye yose ishimwe. Alitasa wakaje mfite nyutsa sete amacenga ni Messi na Pele, abana bakangumana mbese waneliliki tubese kitayemaga yerekana n'ingumi 100, nta n'umwe ujya unsaba n'100, yarifitiye umutima uwo duhuje wese, inzobe, igikara, nkatakatanta kongore niki sinyihereza nka nkatakatansha kunkorera. Kubera ko muharaye unyinjirire nk'ukubaganye, ejo bundi mwihakane ushyire ngo sinibasenganye. Benita we na Niki takabatuni, Benita afatanye na Niki barasondana. Fata afata, you give up the whip fata afata siyirisoni ku manywa cyangwa nijoro no muri to baby dutera po mbese wonye ni Niki tumeze nka nyamuratiti tutareba gakwiki kandi shariyamu ndenetana n'inkumi 100, nta n'umwe ujya unsanisha njye nifitiye umutima utanga uwo duhuje wese. Nkatakatansha ku nkore niki sinyereza nda mata mata hara DJ hara hara ngo besto wanjye ni Niki tumeze nka. Ndabakunda bya hatari, abakobwa beza wese muri ino nyubako. Boyfriend wanyu naje. Yeah. Buri munsi ndabyuka nkasenga nkiyambaza. What the fuck is going on? Buri munsi ndabyuka nkasenga nkiya nabeshye ba baby 100 abakunda miniga. Aha ha aha wa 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 twagiye twagiye. Wa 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 wa. Cyangwa gusiga umvuga gatumacurika ntinge igisasu ndaturika nikitaby'inisha kuri ubuhishwa byo muri salo nabagafata ku mano nakasuru hano kuko njye sindi pake uwo dukundana kubera ko njye muranishare narume mama gusa naheza gusabira umushinga mfite no gukira agateze ibindi ntabwo bindaba aho kutabiniga nzibera umuskamani plan B wo iyi mihanda nizansaza ku muntu uparika mudasibyaye hayo. Sangalewa niga sangalewa ha oh niba udashaka buri munsi abyuka agasenga nkiyambaza umupeti nabesha ababibi nk'ijana ubu bose bazigo abaheza bafite utwo bahami gafiba aba ex banjye bifuza ko dusubirana nkajya mbata njye ntabwo ndi uripishe biracuca. Ah, DJ hora, DJ hora, ntabwo ndi kubumva. DJ, DJ, DJ hora, ntabwo ndi kubumva. Njye ntabwo ndi uripishe mfite cucu nubwo ntabwo ndi njye ntabwo ndi buripishe kumve cucu DJ. Yeah. Buripishe mfite cucu nubwo ntabwo ndi aho kutaminiga. Come on, upanika ka. Thank you. Amashyi menshi cyane kuri Diez Dola, ladies and gentlemen. Ewa, ariko Diez, ngwino hano mubaze akabazo kamwe, ngwino mubaze akabazo kamwe. Bimeze bite? Yeah, fresh cyane. Usengera he? Mu ngendo mu rukore wahamijwe n'amategeko. Ndi mu myitozo yo kumupasiteri vuba nka. Eh? Yeah. Uri umurokore? Cyane. Ahagana he? Actually ku isi. Eh? Ku isi ndi umurokore ku isi, bro, mbahese. Itorero se warabatijwe? Itorero ni like kuba umu Christian, ndi umu Christian. Warabatijwe se? Cyane. Mu mazi menshi? Eh, fo. Hari umuntu ubatizwa amazi make se? Hano ku gahanga. Ibyo ni iby'abakatolike, bro. Abakatolike ndabasuje cyane. Mwah. None se hari indirimbo wanditse utaririmbye? Nyinshi cyane byata babita aba ghostwriter, njye ndi umu ghostwriter. Umu ghostwriter? Yeah, ni umuntu uba uri behind y'indirimbo nyinshi cyane ariko atabizi. Izo tuzi se watubwira cyangwa ni ibanga ry'akazi? Oya, hari Izo n'izo tuzi. wampayeho credit bemera nabo. Eh. Nshaka kuvuga tu like, Wazitubwiye se ko ibyo my bintu brother Easy, we work kuri Sambolera, Jugumila. Sambolera ni wowe wanditse? Jugumila, Golo by Pesquisito. Yeah, ni indirimbo Amashyi menshi nyinshi. cyane kuri Diez Dola. Urumva indirimbo zose ari inyuma. Yeah. Nta y'Imana urandika? Nta yindi? Nta ndirimbo y'Imana urandika? Indirimbo y'Imana ntabwo wapi. Izo nanditse ntabwo ndazisohora, ni izanjye ku giti cyanjye. Ziracyari mu mutwe? Eh, oya. Makayi. Wadukubise se akapera? Hari chorus nimwe uzi Indirimbo y'abarokore? zitarasohoka. Ahubwo hari indirimbo nkunda bya danje. Iyihe? Indirimbo ya gospel ukunda ni? Nishimiye kuzako ubuzaba garutse Kunjyana. Ubuzaba ugeze kubi. Amashyi menshi cyane kuri Diez Dola, ladies and gentlemen.